ikaze mu kiganiro cyacu ikaze kuri Host TV show uyu munsi nkuko mubibona musuko mubaze kumenyera murabona ariko turi mu gikoni tujye gutekana ntu tujye gutekana ifunguro riryoshye cyane pe nukuri ndimo amafunguro narariteguye hano mu rugo abantu bose bariyeho barishimye riroroshye kandi naryoshye muze mbere kuko tujye kurikora Nuko nabibabwira rero iryo funguro ryacu tujye gukoresha zino nyama murabona nabona ko ari dukeya cyane ni nyama z'inka z'umutuku zidafiteho amagufa iroti nge gukatamo dutoya aha ngahanje gukoresha zino nka nyama z'inka z'umutuku ushobora no gukoresha inkoko ushobora gukoresha inkoko inkoko nigeze gukoresha abona no kindi gihe nabwo biraryoha cyane nabyo nzabibereka mu yindi video nzakora ariko kuri inshuro tujye gukoresha izo mutuku ubwo nagira ngo nyine wa muntu ubufite izinkoko nibimubuze kuba yateka ibiryo buke nyuma rero yo gukata ziriya nyama none tujye gukata n'izi mboga njye gukoresha karoti nkoreshe pavuro y'icyatsi nkoreshe n'umutuku n'umuhondo n'igitunguru hanyuma rero nyuma yo gukata ziriya nyama ngo ngiye noneho guhita dukata zino mboga ariko muri ubu buryo reka mpere ku gitunguru wenda twatundi tubari tureture tunga kava mu nzira ugakata na pavuro urabibona ingi y'umuhondo nayo ngikata mu gutya tuno tureture uro twose ngiye kudukata no nyine gutya tureture ubundi imbere kuko tugiye guteka sasa izira mboga zindi rero ndangije kuzikata none ngiye gukata n'ishu ngiye gukoresha iyi ngiyi nayo gukatamo tureture hanyuma rero ubu ngubu imboga zacu twamaze kuzikata na za nyama twamaze kuzikata byo ngiye gukora nkizeho ipanu yumutse ngiye gushyiraho amavuta makeya sasa rero ubu ngiye guhita nshyiramo za nyama murazibuka twatundi nakasemo duto cyane gutu twatunyama twacu rero murabona yuko twatangiye guhindurira irange mu byukuri nenda komeza nkatugaragura gutya bundi tanangira gushyiramo uturungo twange dukya twifu muri nkuko nimbaze kwabwira ko ngiye gushyiramo uturungo twamafunge guhera ku munyu kirema mafunge gakeya kiremo kano karungo ka beef masala gakeya nako kiremo na turmeric nako gake uba dukaranga kubyo tumera nkaho twahinduye ibara hanyuma ngiye guhita nshyiramo tungurusumu nazisekuye hanyuma rero ngiye guhita nshyiramo n'izindi mboga ngiye gushyiramo bitunguru mpere ku bitunguru ibitunguru rero urabona nabyo maze kubishyiramo kubera yuko njyewe iyo bigeze ku mboga zimeze zi cyangwa se nshaka ko zishya cyane ubuse ngiye guhita nshyiramo ngiye guhita nshyiramo na poivro nazo nabibere kuko nazikase ngiye gushyiramo za zindi z'icyatsi turemo na za zindi z'umuhondo turemo kandi na za zindi z'umutuku ubundi sasa nabyo ukabivanga abantu mujya mugira ubwoba ngo birashirira murabona ngiye byashirira kandi mu by'ukuri nta mavuta ari kuri no pano menshi ubona ko ipano imeze nk'iyumutse ariko nyine kuko
nawe uri muri banga gutya ntago ushobora kugushirirana birashya kireka cyo koze wa muntu ushaka yuko imboga zishya cyane nge rero izi mboga zikunda rwose zikocagurika hanyuma rero ibi nabyo bimaze gufataho irange nje gushyiramo none na za karoti ndi nabyo mbivanga nje gushyiramo black pepper imboga zikirimo kirimo n'akangaka kitwa oregano kudukeya ubundi nkabivanga nkabivanga nyine ku buryo byose bihura kuko umuntu ushaka ko bishya cyane urabirikiraho nyine bikamaraho umwanya munini kuko ngenda atari byo shaka byo gutakira n'izindi mboga zitwa amashu nayo murayibuka twakase kwa kundi mo tureture mara gushya uko noneho ubu ntabwo gutabikurikizaho kugira ngo ifunguro ryacu ry'umunsi ribe ryuzuye imboga zacu rero nazanyama murabibona yuko mu by'ukuri byahiye bimeze nk'uko ngiye mbishaka nababwiye uramutse ushaka ko bishya cyane wabigumisha umwanya munini ni uburenganzira bwawe hanyuma rero za mboga zacu n'inyama mwabibonye ibyo naberetse ukuntu twabikoze noneho tugiye gukoresha n'izi tortilla cyangwa se zimeze nka chapati n'izi nk'uko nguko ni nka chapati ushatse wanayikorera mu rugo rwawe ubashuje uzi kuzikora ubundi nizo ngiye gukoresha rero utabashije kuzikora wagenda ukazigura dore ziba zanditseho gutya hanyuma rero nguko nimaze kubibabwira tugiye gukoresha iyi tortilla cyangwa se urupapuro rwacu mbese ubushatsi wakora no muri capati yawe wakoze mu rugo biroroshye hanyuma cyangwa se ushobora ukagura zira nkuko nabiberetse ngiye gushyiramo mayonnaise kuri runo rupapuro rwanjye hano hasi gutya ugenda uyisigaho ku ruhande rwayo noneho narangiza namaze gusigaho mayonnaise mpita nshyiraho cheese narapye cyangwa se fromage warapye ndi nashyiraho hano hejuru kuri rwo hejuru ya mayonnaise maze gusigaho ifunguro rero mbabwire narariteguye ariko byari biryoshye pe ndavuga ngo namwe nzabikora ndibereke niteguye mu rugo biraryoha cyane cheese ubwo ushyiraho nyine bitewe niyo ushaka ariko utayikoresha cheese wayihorera si ngombwa cyane nuko njyewe nyikunda kandi iyo umuntu yashyizemo mbona aribwo biryoha cyane kurusha uko byari bimeze mbere ku muriro njya gusigaho gutya tuvuta dukeya ubundi mfate yabo rw'agapapuro rwanjye dushyiremo gutya noneho ubundi bipfundikire kugira ngo ino cheese yongereho hanyuma rero ubungubu cheese yacu yamaze gufata nkuko mbishaka nje gutanyaruraho hano ubundi nyishyire hano kuri ya planche yacu nuko nguko bimeze hanyuma rero twamaze kushyiraho ya cheese mubibona iyo imaze kujyaho ko biba bimeze mwari byose naberetswe bikurikirana ubu ngiye gushyiramo noneho za mboga n'inyama hano izi mboga ushatse wareka no kuzikaranga wenda ugakaranga nk'utunyama twonyine inyama utazirya utanazikunda wazihorera
ubundi ugakoresha imboga wenda imboga zimwe muzo ushaka kubazikoramo wazishyiramo ari mbisi zitahiye abona ko ndimo kugenda mbishyiraho kugira ngo nyine bize kugendekera neza nabona uko bimeze rero cyo ngiye kurikiza ngiye kuzizinga ushobora kwizingamo gutya nka kabiri cyangwa se ukayigenza nk'uko nguko ngiye kubigenza kwigira nkuko none kwimeze neza kandi rwose ubundi ukayitegura gutyo abibona hehe gafata n'indi ngiye kambe nyishyize ku ruhande ayishyiramo imboga ibiryo biraryoha mw'abantu n'ukuri pe yewe narabiteguwe mu rugo twese turishima pe nawe uzabigerageze mu rugo rwawe urebe nimba bizakubera byiza nk'uko ngiye byagenze voilà hanyuma nayo ushobora kwizinga kwa kundi naberetse cyangwa se ukanayizinga nk'uko mu kabiri voilà wayizinga gutya funguro ryacu ryo kuri uyu munsi murabibona ko ryarangiye biraryoshye urabona ukuntu bisa neza umuntu wese uzabigerageza azanira ifoto uzambwira uko byagenze hari abantu bagiye banyereka amafoto kuri Instagram yanjye ndabashimira cyane aba yanyoherereza kuri nimero zanjye za WhatsApp muri abantu beza rwose mujye mukomeza munyereke ndebe yuko ibi twiga mu byukuri namwe mushyira mu bikorwa birasa neza rero biranaryoshye nabuze aho mbera kubera ko reka wenda mbereke mo hagati ukuntu aba ameze urabona bifashe gutya ukuntu bimeze neza yo kuyirya rero nabwo nyine ushobora kuyigabanya mo kabiri cyangwa se